Ndabasuhuje mu izina rya Yezu Kristo, umwami w'abami, umwami wacu, kandi n'ubundi akaba umwami uruta abandi bami bose bigeze kubaho, kubera ko yicaye iburyo bw'Imana Data ushobora byose. Niwe wenyine wabashije gutsinda urupfu akazuka. Twumvise abakomeye babayeho, twumvise amateka y'ibikomerezwa, twumvise amateka y'abanyabigwi, ariko nta munyabigwi urabaho nka Yezu Kristo. Uwo nguwo rero niwe mbazaniye ubutumwa bwe, ubutumwa dusanga mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto ibice 4 umurongo wa 20. Haranditse ngo kuko ubwami bw'Imana atari ubw'amagambo, ahubwo ari ubw'imbaraga. Mana ishimwe. Ubwami bw'Imana bufite imbaraga zo kugukiza uburwayi bwose. Ubwami bw'Imana bufite imbaraga zo kukubatura icyaha cyakubaza. Ubwami bw'Imana bufite imbaraga zo kugukura mu busambanyi. Ubwami bw'Imana bufite imbaraga zo kugukura mu butinganyi. Ubwami bw'Imana bufite imbaraga zo kugukura mu busambo, kurya ruswa. Ubwami bw'Imana ahubwo rata bufite imbaraga zo kugukura mu kwikinisha. Mbese urasabwa iki kugira ngo ubwo bwami bw'Imana bugukoreremo? Ubwo bwami bw'Imana imbaraga zabwo zikugereho. Urasabwa kwegurira Kristo ibyawe byose, nawe wese ukamubwira ngo jyewe rero ndananiwe, jyewe ndatsinzwe, nashatse kuva mu busambanyi biranga, nashatse kuva mu busambo biranga, nashatse kuva mu kuriganya biranga, nashatse kuva kurya ruswa biranga, none ndaje ngo ntabare, unkure mu butinganyi, unkure muri ibyo bituma utanyishimira. Izo mbaraga z'ubwami bw'ijuru zigukoreremo, zigukoreshe, uhabwe Roho Mutagatifu, agukure mu cyaha cyo kujya mu bapfumu, agukure muri ibyo byaha byose wivurugusemo, kubera ko nutabikora utyo inkota izakurya, kuko tubisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Uraburiwe rero ucyumviye imbuzi, ngaho va mu businzi, ngaho va mu busambo, ngaho va mu busambanyi, reka kubeshya, reka kujya kuraguza. Mana yo mu ijuru dutabare. Ibyo ari byo byose wumva ubutumwa bukumanukiye, wa musore we, wa mukobwa we, wa mugore we, nawe wa mugabo we, ibyo guhisha umutungo wo mwashakanye bivemo, ntacyo bikumariye. Ndakwingingira Imana uyu munsi ikubwiye aya magambo, va mu magambo, va muri ibyo wirirwamo bidashinga, ahubwo ubwami bw'Imana bugukoreshe, bugukoreremo, nibwo uzahabwa ubugingo buhoraho. Shalom.